tubahaye ikaze kuri urubuga soma Bible, soma Bibiliya, soma Bible. Imana ni nziza kuko yaremye ijuru n'isi, ikarema n'ibirimo byose, ndetse ikarema n'umuntu. Uwo muntu ikamuha inshingano zo gucunga iyi si. Reka rero dukomeze ikiganiro cyacu twumva aya magambo meza ava mu gitabo cy'Imana aricyo Bibiliya. Itangiriro igice cya 25. Aburahamu arongora undi mugore witwa Ketura, babyarana Zimurani na Yokishani na Medani na Midiani na Yishibaki na Shua. Yokishani yabyaye Sheba na Dedani, bene Dedani na Bashuri n'Abaretushi n'Abareyimi. Bene Midiani ni Efa na Efiri na Henoki na Abida na Eluda. Abo bose ni urubyaro rwa Ketura. Aburahamu yahaye Isaka ibye byose, ariko abana b'inshoreke Aburahamu yari afite abaha impano akiriho, arabohereza ngo batandukane na Isaka umwana we, bagende berekeje iburasirazuba, bajye mu gihugu cy'iburasirazuba. Iminsi Aburahamu yaramye ni imyaka 175. Aburahamu ageze mu zabukuru, aramye imyaka myinshi, umwuka urahera, apfashaje neza, asanga bene wabo. Abana be Isaka na Ishimayeli bamuhamba muri bwa buvumo bw'Imakipera buri mu isambu ya Efuroni mwene Sohari Umuheti iri imbere y'Imamure. Niyo sambu Aburahamu yaguze n'Abaheti, ariho bahambye Aburahamu na Sara umugore we. Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Isaka umwana we. Isaka yari atuye hafi ya rya riba ryitwa Rahayiroyi. Uru ni rwo rubyaro rwa Ishimayeli umwana wa Aburahamu, uwo Hagari umunyegiputakazi umuja wa Sara yabyaranye na Aburahamu. Uko niko abana ba Ishimayeli bitwa, nk'uko amazina yabo ari, nk'uko babyaranye. Imfura ya Ishimayeli ni Nebayoti, hakurikiraho Kedari na Adiberi na Mibusamu na Mishuma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedama. Abo ni bo bana ba Ishimayeli, ayo ni yo mazina yabo nk'uko imidugudu yabo iri, nk'uko ingo zabo ziri, n'abatware cumi na babiri nk'uko amoko yabo ari. Imyaka Ishimayeli yaramye ni 137. Umwuka urahera, arapfa, asanga bene wabo. Bahera ihavira batura, bageza ishuri iri imbere ya Egiputa aherekeye Ashuri. Yari atuye imbere ya bene se bose. Uru ni urubyaro rwa Isaka umwana wa Aburahamu. Aburahamu yabyaye Isaka. Isaka yari amaze imyaka 40 avutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Betuweli umwaramu w'i Padanaramu, mushiki wa Labani umwaramu. Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Abana bakiranira mu nda ye, aribaza ati, uko bimeze bityo ibimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. Uwiteka aramusubiza ati, inda yawe irimo amahanga abiri, amoko abiri azatandukana ahereye igihe azavira mu mara yawe. Ubwoko bumwe uzarusha ubundi amaboko, umukuru azaba umugaragu w'umuto. Maze igihe cyo kubyara kwe gisohoye, zari impanga mu nda ye. Gakuru avuka atukura
aricyo ya nk'umwenda w'ubwoya bamwita Esawu. Hakurikiraho gato afasha agatsisino ka Esawu bamwita Yakobo. Kandi Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Abo bahungu barakura, Esawu aba umuhigi w'umuhanga w'umunyeshyamba, Yakobo we yari umunyamahane make yabaga mu mahema. Maze Isaka yakundiraga Esawu kuko yajyaga arya ku muhigo we. Rebeka we yakundaga Yakobo. Bukeye Yakobo ateka imboga, Esawu arinjira avuye mu ishyamba akoza. Esawu abwira Yakobo ati, ndakwinginze ngaburira ku bitukura utetse kuri ibyo bitukura byawe kuko nkoza. Nicyo cyatumye yitwa Edomu. Yakobo aramusubiza ati, keretse twagura ubutware bwawe uyu munsi. Esawu aramusubiza ati, ubuse ko ngiye gupfa ubwo butware bumariye iki? Yakobo aramubwira ati, ndahira uyu munsi. Aramurahira agurisha Yakobo ubutware bwe. Yakobo aha Esawu umutsima n'ibishyimbo yatetse, ararya aranywa, arahaguruka arigendera. Uko niko Esawu yasuzuguye ubutware bwe.